Nshuti y'Imana kandi mukunzi umurongo wo kwezwa ari wo kwezwa cano, reka ngushimire uburyo ukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye dukomeza kukugezaho. Uyu munsi tugiye gukomereza hamwe insanganyamatsiko twatangiye ivuga ihame ryerekeye Imana ikubiyemo amahame 5. Twarebeye hamwe irya mbere ryavugaga ijambo ry'Imana, irya kabiri ubutatu buziranenge, irya gatatu Imana Data, irya kane Imana Mwana. Uyu munsi tukaba tugiye gutangira ihame rivuga Imana Mwuka Muziranenge. Mwibutse yuko muri biganiro uwo mukomeje kubana ari KAYISHEMA Joel. Reka dusenge. Data mwiza ukirana kuri mu ijuru, tugushimiye uburyo twitaho uko bukeye nuko bwije, kandi tugushimiye ijambo ryawe wandikishe kugira ngo ritugire umumaro. Muri umwanya ubwo tugiye kwiga mwa Imana ibyanditswe byera, twe kuba ari twebwe twiyobora, ahubwo Mwuka Muziranenge watanzwe kugira ngo abane n'abantu bawe, abigishe, abasobanura ukuri kose, abane na buri wese ukuri iki kiganiro, maze bidatinze ubwo uzerekanwa tuzabashe gusanganira. Bana natwe tukugireho umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gukomeza amahame shingiro yo kwizera adufasha gushikama mu ijambo ry'Imana, cyane cyane mu itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi. Tukaba tugeze ku ihame rya 5. Abadiventiste umunsi wa karindwi bizera Imana Mwuka Muziranenge. Imana Mwuka Muziranenge yafatanyije n'Imana Data n'Imana Mwana mu gikorwa cyo kurema, kwigira umuntu kwa Yesu no gucungura. Ni ibikorwa bitatu Imana Data wa twese, Imana Mwana n'Imana Mwuka Wera bafatanyije. Harimo kurema, mu kurema ahangaha habayeho gufatanya. Kwigira umuntu kwa Yesu nabyo habayeho gufatanya, ndetse no gucungura. Ni ibikorwa bitatu ubumana bwafatanyije. Yahumekeye mu banditsi ba Bibiliya. Ibi wabikoze, wahumekeye muri bo ni Mwuka Wera. Nivuga ngo niwe wabashyizemo iby'Imana bagombaga kugeza ku bantu. Yujuje imbaraga ubuzima bwa Kristo. Ureshya abantu kandi akabemeza. Niwe urarikira, niwe uhamagarira abantu kwemera Imana no kuyoboka Kristo, ariko akanabemeza, agatsinda imitima yabo. Maze abemera irarika rye bose akabagira cyangwa se akabahindura ibyaremwe bishya, kandi akabaremamo ishusho y'Imana. Ni ukuvuga ngo umuntu wamaze kwakira Mwuka Wera ahinduka icyaremwe gishya. Yoherejwe n'Imana Data n'Umwana kugira ngo abane n'abana bayo, kandi niwe uha itorero cyangwa se umuryango w'Imana impano zigaragarira mu itorero zitandukanye zituruka kuri Mwuka Wera. Akanariha nanone imbaraga zirifasha guhamya Kristo, kandi mu buryo bugendanye n'ibyanditswe ayobora abantu mu kuri kose, afasha umuntu wese kuba mu byanditswe byera uko biri. Niyo mpamvu itorero ry'Imana rigomba kuvuga ukuri uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, ntacyo risize abantu, kugira ngo bagire umucyo muzima bagomba kugenderamo. Ibi rero Mwuka Wera niwe ufasha itorero, uriha guhamya kugira ngo rihamye ukuri kose. Nubwo kubambwa kwa Yesu kwababereye urujijo, kugatera ubwoba abigishwa ba Yesu Kristo, kuko urumva mbere bari bafite muri bintekerezo zumva yuko azaza akaba umwami, umutegetsi, umuntu uje guhangana n'ingoma y'Abaromani yabakandamizaga. Niyo mpamvu byabereye urujijo, ndetse bagira n'umubabaro, bagira ubwoba. Abo n'abigishwa ba Yesu, icyaje kubagaruramo imbaraga ni umuzuko wagaruye umucyo mu mibereho yabo, kuko bari bazi yuko yababwiye ati umwana w'umuntu agomba gupfa, agahambwa, akazuka nyuma y'iminsi 3. Ndetse agera n'igihe ababwira ati nk'uko Yonasi yagiye mu nda y'ifi akamara mu minsi 3, niko umwana w'umuntu nawe agomba kumara iminsi 3 ikuzimu, cyangwa se mu gituro, nyuma y'iminsi 3 akazuka. Ibyo ngibyo ntabwo bumvaga ibyo ari kuvuga, ntibumvaga ibyo ari byo, kuko impamvu batabyumvaga si byo bamushakagaho. Bo bari bafite ibyo bagendereye byabo bindi. Niyo mpamvu kenshi bahoraga bamubwira bati tubwire igihe ubwami bwawe uzabwimikira. Bumvaga bishakira ubwami bwihuse, ubwami bufatika, ubwami ndetse bazagiramo n'imyanya y'ubuyobozi. Ariko Kristo we yageze igihe abira ati ubwami bwanjye ntabwo ari ubw'iyisi. Igihe Kristo yacaga iminyururu y'urupfu, ubwami bw'Imana bwarasiye mu mitima yabo. Ubwo noneho umuriro wagurumanye mu mitima yabo,
insika zatandukanyaga abigishwa bitewe no kutumvikana zarasenyutse. Baturiranye amakosa yabo kandi barushaho kugarukira Kristo, umwami wabo wazamuwe mu ijuru. Ubumwe bw'uwo mukumbi wari waratatanye bwagiye bwiyongera umunsi ku wundi uko barushagaho gusenga. Twibuke yuko igihe Yesu Kristo yari amaze kuzuka, yabwiye abigishwa yuko bagomba kugenda bagategereza i Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo nyuma y'umuzuko muzi ko yabanye nabo, agira uburyo yabanje kugenda biyereka abakomeza, ariko mu gihe agiye kuzamurwa mu ijuru arabwira ati nimugende murindire. Muri uko kurindira rero nuvuga ngo bagize igihe bitewe nuko bari bamaze kumubona yazutse, yababonekeye, yaganiriye nabo, abandi yanasangiye nabo, ndetse bikageza n'igihe azamurwa bamureba. Ahangaha bageze igihe bisubiraho baravuga bati ariko ubundi buriya mbere twapfaga iki? Bajyaga barwanira imyanya ndetse bakanabitonganira, ariko wabona ko noneho igihe kigeze kugira ngo bungu bumwe, insika zibatandukanye zikurweho. Baturiranye amakosa yabo kandi barushaho kugarukira Kristo, umwami wabo wazamuwe mu ijuru. Ubumwe bw'uwo mukumbi wari waratatanye bwagiye bwiyongera umunsi ku wundi uko barushagaho gusenga. Igihe abantu basenga, igihe abantu bafata umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana, nibwo ubumwe bwabo bukura. Ariko igihe cyose abantu bafashe ijambo ry'Imana bakakirikira ku ruhande, gusenga bikasa naho byimwe umwanya, nta bumwe buzigera bubaho, haba ku muryango, haba ku itorero, haba ku gihugu. Igihe Imana itahawe umwanya ngo Imana ibe nyambere, ntabwo rwose ibyo bagamije n'ibyo bashaka kugeraho bizigera bishoboka. Niyo mpamvu Kristo yavuze ati uwo tudafatanya wese arasandaza. Igihe Imana itahawe umwanya ukwiriye, ntabwo abantu bashobora kuzagira ikintu bageraho. Ni nkaho ikibatsi cy'umuriro wagurumanaga mu mitima yabo cyagaragaraga. Ibirimi by'umuriro biza kuri buri wese. Mwuka Muziranenge yabamanukiye bose ameze nk'umuriro ukaze. Ibi ngibi tubibona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 2, ahagaragara uburyo ku munsi wa Pentekote hagaragaye ikimenyetso gitangaje cy'uburyo Mwuka Muziranenge yamanukiye intumwa. Bakimara kuzuzwa umwuka, abigishwa ntibashoboraga guhisha inkuru n'urukundo rwagurumanaga muri bo, babikesha Yesu Kristo wabambwe, Yesu Kristo wapfuye, Yesu Kristo watwitangiye, Yesu Kristo wazutse. Bateraniye mu ruhame kandi batwawe n'ibyishimo, batangiye kwamamaza ubutumwa bwiza bw'agakiza. Bitewe n'urusaku, abantu benshi bagizwe hanini nabo mu migi ndetse n'abari baje gusenga Imana baturutse mu mahanga atandukanye bari baje buzura inzu bari barimo, buzuye gutangara n'urujijo. Buri wese yumvise mu rurimi rwe rwa kavukire abo banyagalilaya batize bababwira ibitangaza by'Imana. Bamwe baragize bati ntitubyumva rwose, ibi byose bisobanuye iki? Kuko bari barimo bavuga mu ndimi, buri muntu wese akumva abo bantu bari kuvuga mu rurimi rwabo. Ngo abigishwa aho bari aribo za ntumwa za Yesu Kristo ndetse n'abandi bari kumwe nawe muri cya cyumba, ijambo ry'Imana rikomeza mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, bari abantu basaga 120. Urumva bari abantu benshi cyane. Noneho abo bantu bose bari muri icyo cyumba, Yesu aravuga ati mugende murindire kugeza ibyo Data yasezeranye bizabasohorezwaho. Barimo biyunga n'Imana, bikiranura ubwabo, bavana inkomyi mu nzira. Noneho ubumwe bumaze kuzura kuri bo, Imana igaragaza uburyo ishimye kwihana kwabo no kwiyunga kwabo, maze Mwuka Muziranenge abamanukira muri rukomeye cyane. Abantu baza guhurura bareba ibibaye, bavuga bati aba bantu ibi ni ibiki bibaye. Abandi batangira guterana amagambo bati basinze. Noneho Petero aza guhaguruka aravuga ati ni gute muvuga ngo abantu basinze kandi ari 3 za mu gitondo? Ahubwo ibi ni ibyavuzwe n'abahanuzi bisohore mu maso yanyu. Niyo ngo ntabwo umuntu wese yabyumvaga. Noneho batangira no kumva abantu bavuga bati aba bantu ibyabo biratangaje ko batigeze bajya mu ishuri ngo bige. Reka dusome mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 twihuse, nubwo tutasoma igice cyose, ariko nukugira ngo byibuze tugere ku murongo wa 13. Ngo umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Wibuke ko Pentekote wari umunsi wa 50 wabaga nyuma ya Pasika. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro. Ururimi nuvuga ngo ikirimi cy'umuriro rujya ku muntu wese
wo muri bo bose buzuzwa Mwuka Wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga. Muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage b'abanyadini bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muri rubaye abantu benshi baraterana batangazwa n'uko umuntu wese yumvise babandi bavuga ururimi rwabo. Barumirwa bose baratangara bati, mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya? None se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire? Kandi turi abapariti n'abamedi n'abanyeramu n'abatuye Mesopotamiya ni Yudaya ni Kapadokiya ni Ponto no mu Aziya ni Furugiya ni Pamfiliya no muri Egiputa no mu gihugu cy'Ilibiya gihereranye ni Kurene n'abaroma n'abashyitsi n'abayuda n'abakomeza idini yabo kandi n'abakirete n'abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Urumva bose ntabwo bumvaga bari kuvuga sintonganya bari barimo, ahubwo turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu za kavukire. Umurongo wa 12 bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati, mbese ibi ni ibiki? Buri wese yibaza ibyo ari byo yumva adasobanukiwe n'icyo gikorwa. Abandi barabanegura bati basinzihira. Unyumvire nawe, bamwe barimo barasobanuza bati ibi turabigenza dute ibintu uko bitigeze bibaho n'ubwa mbere tubibonye, ariko ngo abandi bakavuga ngo basinze. Petero rero ngo atangira basobanurira ibyabaye ibyo ari byo abemeza. Wumve kubera ko Mwuka Wera yamaze kugaragazwa muri bo ngo abemeza ibya Yesu. Ariko Petero 14 ahagararana nabo 11 ababwiza ijwi rirenga ati, yemwe bagabo b'Iyudaya n'abatuye Yerusalemu mwese mwe, ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye. Arabwira ati rero ibyo ngiye kuvuga ntimubifate mu buryo bujenjetse, ahubwo muyumvirize, mwumve mwitonze. Amagambo ngiye kubabwira muyiteho. Aba ntibasinze nk'uko mwibwira, kuko ubu ari isaha ya 3 y'umunsi, hari mu gitondo. Ahubwo ibyo mureba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweri ngo Imana yavuze iti, uko niko bizaba mu minsi y'imperuka, nzasuka Mwuka wanjye ku bantu bose. Kandi abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, n'abasore banyu bazerekwa, n'abakambwe barimo bazarota, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku Mwuka wanjye bazahanura. Nzashyira amahano mu ijuru hejuru, nshyira ibimenyetso mu isi hasi, amaraso n'umuriro no gucumba k'umwotsi. Izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi guhinduka amaraso, umunsi mukuru kandi utangaje w'Uwiteka utaraza. Kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa. Ijambo rikomeye hano Imana yari yaragaragaje ngo ni umurongo wa 20 ngo kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azagira ate? Azakizwa. Umuntu w'Imana Petero atangira kubereka no kubabwira yuko batasinze. Abantu mu gihe bari gutekereza ko ari ibindi bantu, niba hariho ikintu kizajya kitugorana igihe ubuhanuzi bushobora gusohora tukabwitiranya n'ibindi, cyangwa se ntitumenye ibyo ari byo bitewe n'uko tutigeze dukurikirana. Petero yamenye ibyahanuwe ko bisohoye bitewe n'uko yari yarabisomye. Igihe cyose tudasoma ijambo ry'Imana byeshuwe ngo hahirwa usoma, hahirwa n'abumva. Iyo tudasoma ntidugire n'umwanya wo kumva ijambo ry'Imana, rimwe na rimwe ibintu bishobora kutwituraho bitewe n'uko twarangaye. Gitabo cy'ingenzi muri wowe, mabona ubwiza bw'Umwami wanjye, ibyanditswe byawe binyigisha iby'umunezero nzagira. Mwuka Muziranenge rero nindi. Hari igihe abantu ujya usanga rimwe na rimwe impaka ngo itorero ntirigira mwuka, ngo rwose ngo kuki ngo mutaba abanyamwuka. None iyo bavuga Mwuka Muziranenge ninde? Bibiliya iduhishura ko Mwuka Muziranenge ari umuntu, atari imbaraga z'ikintu runaka. Mwuka Muziranenge ariho. Byabereye byiza Mwuka Muziranenge natwe mu Byakozwe n'umwa 15 umurongo wa 28 abigishwa bagaragaza yuko mu nama bakoze bahamanyije na Mwuka Muziranenge. Amagambo nk'ayo yerekana ko abakristo ba mbere bafataga Mwuka Muziranenge nk'umuntu. Kristo nawe yamuvuze nk'umuntu wuzuye, avuga ati azampa ikuzo kuko azabahamiriza ibyanjye. Urumva niba ngo ni Mwuka Wera aravuga. Mwuka Wera abasha guhamya cyangwa se kugaragaza ukuri kw'ibintu. Ibyo tubibona cyane cyane muri Yohana 16:14. Ibyanditswe byifashishije ubutatu bisobanura Mwuka Muziranenge nk'umuntu, nk'uko tubona muri Matayo 28 umurongo wa 19, aho Yesu yavuga ati mugende mubwiriza abandemwe bose ubutumwa bwiza mubigisha kandi mubatiza mu izina rya Data wa twese, Umwana na Mwuka Wera.
ndetse no mu rwa kabiri rw'Abanyakorinto 13:14. Mwuka Muziranenge rero afite ibimuranga, arakora. Mwuka Muziranenge arakora, ntabwo ari aho gusa, hoya arakora. Itangiro igice cya 6:3, aho Imana avuze ngo mwuka wanjye ntazahora aruhanya. Urumva aruhanya kubera iki? Akomeza kugoragoza agahangana n'imibereho yabo bantu n'imitima yabo. Niba rero Imana ivuze ngo mwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu, ni ukuvuga ngo hari imirimo akora. Noneho ikindi, mwuka wera arigisha. Ibi tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Reka igice cya 12 umurongo wa 12. Si n'ibyo gusa, noneho ngo aremeza. Yohana 16:8, ayobora itorero. Byakozwe n'intumwa igice cya 13 umurongo wa 2. Arafasha akanagoboka. Tubibonaho Paulo abivuga mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya 8 umurongo wa 26. Haravuga ngo uko niko mwuka adufasha. Urumva ko arakora. Adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko mwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Ni ukuvuga ngo mwuka wera rero arakora kandi akagira ibyo adukorera natwe ubwacu. Ahumekera mu bantu nk'uko biboneka mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 21. Ni ukuvuga ngo mwuka wera ahumekera mu bantu kandi akatweza mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 1 umurongo wa 2. Ibyo bikorwa ntibishobora gukorwa neza n'imbaraga iyo ari yo yose cyangwa ubundi bubasha buva mu ijuru. Umuntu wenyine niwe ubishoboye. Ubwo nuvuga ngo iyo hashatse kuvuga umuntu, si umuntu nk'ikiremwa gifatika iki cya hano mu isi, ahubwo nuvuga ngo ni bwa buryo twabonye hari imvugo ikoreshwa kugira ngo tubyumve, ariko tukazarushaho kuyisobanukirwa tugeze iwacu. Tumenye ko ibingibi turi kubyiga nk'abantu b'abasuhuke n'abimukira, tutaragera iwacu aho Yesu yavuze ati ngiye kubategurira hanyu. Nuvuga ngo nitugera mu ijuru, imyaka 1000 tuzamara nk'uko bigaragara mu byahishuwe, ni iminsi tuzaba turimo dusobanurirwa ibigendanye n'inama y'agakiza, ibijyanye no kuremwa kwacu, ibijyanye no gucungurwa. Niho tuzabasha gusobanukirwa gukora kw'Imana Data wa twese, Umwana na Mwuka Wera, uburyo ibyo bintu byabaye ihame ryayobeye Satani. Nawe ubwe ntasobanukirwe n'uburyo ubuhangange n'ububasha bw'Imana bingana n'uburyo bw'imikorere yayo. Ibyo rero mwango iyo myaka 1000 hari ibibazo n'uyu munsi none tudashobora gusubiza. Biragoye kugira ngo dusobanure iby'Imana. Ibi ni nko kudutungira, ni ukutwereka icyerekezo. Nta warondora Imana ngo ayimenye ayimareyo, nta warondora iby'Imana ngo iby'umuzi rwose. Oya, ahubwo ni icyerekezo cyo kugira ngo tumenye ko ibyiringiro dufite n'umurongo dufite atari mubi, ahubwo dufite icyerekezo kizima gishimwa n'ijambo ry'Imana. Mwuka Muziranenge noneho ni Imana. Ibyanditswe byera byerekana ko Mwuka Muziranenge ari Imana. Petero yabwiye Ananiya ko igihe yabeshyaga Mwuka Muziranenge atabeshya abantu, ahubwo yabeshya Imana. Turibuka Ananiya na Safira mu gihe cy'itorero rya mbere ry'intumwa, muzi ko hariho gahunda y'uko abantu bagomba gutanga ibyabo kugira ngo umurimo w'Imana uhagurukanwe imbaraga, babone uko bawukora, abantu bagahiga imihigo. Noneho bigeze igihe Ananiya avuga ati ngiye hongeye kugurisha isambu yanjye, nzane umutungo mvanye muri iyo sambu ujye mu itorero ukora umurimo. Noneho ageze biyo wagurishije, hari bishoboka ko bashobora kuba baramuhaye amafaranga menshi atakekaga. Aravuga ati ariko aya mafaranga yose ndayajyana mu ntumwa koko nyatange. Ibi ni ibintu bijya bibaho, ugasanga abantu no mu murimo w'itorero umuntu ageze ubwo agambirira ibintu kandi ntabisoze. Maze harangije ajya inama n'umugore we, batireka tugabanyemo kabiri, igipande kimwe tugisige, ikindi aba ari cyo tujyana, noneho hasigaye tuyateganyirize ubuzima buziri imbere, wabona iby'intumwa bitazagira icyerekezo. Ariko kuko byari umuhigo bahize, abizanye Petero amuze atese aya mafaranga uzanye koko niyo wagurishije ya sambu watanzeho umuhigo uvuga yuko uhigiye kugira ngo umutungo wayo uzakorere Imana? Ibi rero wumve se kibukuntu ari mubi. Iyo wakoze icyaha kimwe uba wuguriye amarembo yo gukora n'ibindi. Arangije ati niyo rwose. Iyo aramukavuze nahemutse, ntabwo nyazanye yose, ahari hari uburyo byari kugenzwa akanababarirwa. Ariko arangije avuze ati nayo ngayo. Petero aramwerura ati rero ntugire ngo ni umuntu ubeshye, ahubwo ni Mwuka w'Imana. Nuvuga ngo tujye tumenya ko iby'Imana bidakinishwa. Niba ubona hari ibyo ushaka kugira ngo uhige, usezerane utazabishobora, ceceka, kuko Mwuka w'Imana ntabwo ajya yishwa. Ananiya Petero ahise amubwira ati rero si jye uhishe, ahubwo ni Mwuka w'Imana. Ngo uwo mwanya kimubwira iryo jambo, Ananiya yabaye nk'uhagaze imbere y'intebe y'imanza, amera nk'ukubitanye n'ubwiza bw'Uwiteka, umutima we urahagarariye kubita hasi arapfa. Barangije baraza baterura intumbi ye barayijyana, bajya kumukingura. Nuvuga ngo yabaye nk'uciriwe urubanza n'Uwiteka. Noneho umugore we nawe arangije yari yasigaye ngo inyuma yitunganya,
aje Petero aramubaza ati niko se mada, umugabo wawe ko yazanye amafaranga adashyitse, hariya amafaranga koko nicyo giguzi mwagurishije isambu mwari mwasezeranye gutanga kugira ngo umutungo wayo ukore umurimo w'Imana? Umugore ati nariya rwose. Petero mu bubasha bwa Mwuka Wera aramubwira ati rero dore ibirenge byavuye guhamba umugabo wawe ngabo ariya baragarutse, nawe nibakujyana. Ubu umugore nawe yikubita hasi barapfuye aragiye. Hano rero aba bantu babaye nk'abahagaze imbere y'intebe y'imanza y'Imana, nyamara batazi ibyo ari byo, kubera ko bari barimo bariganya babeshya, ariko bakabeshya itorero. Burya mvuga ngo n'ibinyoma tubasha kuba twabeshya itorero, rimwe na rimwe bishobora kutugiraho ingaruka. Tumenye ko itorero rifite ubudahangarwa bwaryo ryahawe na Kristo umuyobozi waryo. Tugomba rero kwitondera ahantu. Noneho ikindi muri Matayo 12:32 Yesu yasobanuye icyaha kitabarirwa nko gutuka Mwuka Muziranenge agira ati umuntu wese usebya umwana w'umuntu azayabarirwa, ariko usebya Mwuka Muziranenge ntazababarirwa, naho haba mu gihe cya none cyangwa mu gihe kizaza. Ibyo se bivuga iki? Gutuka Mwuka Muziranenge burya ari icyaha gikomeye, ngo ni ukurwanya umurimo w'Imana nkana, ukarwanya gahunda y'Imana ubigambiriye. Umurimo Mwuka Wera akorera mu itorero ukawurwanya wivuye inyuma. Ibyo rero ngo ni icyaha cy'inkomaruguma. Niyo mpamvu n'uyu munsi none ugomba kwirinda guharabika itorero, gusebya ubuyobozi cyangwa se guhangana naryo. Hariho n'abantu ujya kubona ukabona ngo ngiye ngo nzajya mu nkiko mpangane naryo ngo bazambona. Urahangana n'itorero rikora umurimo w'Imana n'abantu berejwe Uwiteka. Abantu basigiye kugira ngo bavugire Imana, ukavuga ngo uzahangana nabo, uba wikururira umuvumo utavugwa. Ndetse n'abagiye bagira ngo bahangane n'itorero, iherezo ntabwo bibagwa neza. Bashobora kwishimira icyo gikorwa bagezeho, ndetse rimwe na rimwe ukumva umuntu arihandagaje ati nzarisebya, nzarivuga nabi. Ariko ndakubwiriza ukuri, ni wowe umuvumo ujyaho, Imana igasigara ihagaze yemye n'itorero ryayo. Niyo mpamvu tugomba kwitonda. Niba hari kitakunogeye pfuka musenge, ubaze Imana uti Imana kuki ibi bintu bibaye, wahasigaye urindira igisubizo cy'Imana. Ariko wirinde iri torero rifite gahunda, rifite n'umuyobozi urihagarikiye. Ibyo nta handi bigaragarira uretse kuba Mwuka Muziranenge ari Imana. Ibyanditswe biha Mwuka Muziranenge imico y'ibintu biranga Imana. N'ubugingo Pawulo amuvuga agira ati ni mwuka w'ubugingo, nk'uko tubona mu Baroma 8:2, aho yagize ati kuko Kristo Yesu yambatiye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Pawulo arimo aragaragaza uburyo Mwuka Muziranenge abasha kubatura umuntu cyangwa se kumufasha kugira ngo abashe kubaturwa agire ubugingo buzima. Kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishoboje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamere witeka. Nanone ikindi, imvugo zitandukanye nk'urukundo rwa Mwuka, nk'uko tubibona mu Baroma 15:30, ndetse kandi hakavuga Mwuka Muziranenge w'Imana mu Banyefeso 4:2, zerekana ko urukundo n'ubutungane ari byo bigereranywa no kwera bigize imico ye, bigize imico ya Mwuka Muziranenge. Mwuka Muziranenge ashoboye byose, atanga impano z'umwuka, agabira buri muntu wese uko ashaka. Ibi tubona mu Rwambere rw'Abanyakorino 12:11, ahavuga uburyo impano za Mwuka Wera zikorera mu itorero, ngo agabira umuntu wese uko ashaka bitewe n'ubushobozi bwo kwakira cyangwa se ubushobozi bwo gukoresha izo mpano. Ntabwo Mwuka Wera atanga impano zo gusesagura no gupfusha ubusa, ahubwo aha buri wese ku rugero rwe. Noneho ibyo bigatuma abantu bahawe impano zitandukanye bari mu itorero zibumbira hamwe, zigafatanya, zigateza imbere umurimo w'Imana, agumana n'ubwoko bwe ibihe bidashira. Ibi tubona muri Yohana 14:16, aho Yesu yagaragaje ko Mwuka Wera azabana n'itorero cyangwa se azabana n'abizera. Nta numwe wabasha guhunga imbaraga ze. Zaburi 139:7 kugeza 10. Nuvuga ngo Mwuka Wera ntaho wamuhungira. Ni nk'uko mvuga ngo ntabwo wahunga Imana muri make. Nanone kandi azi byose, kuko Mwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana, kandi nta muntu wamenya iby'Imana uretse Mwuka w'Imana. Niyo mpamvu ibi tubibona mu Rwambere rw'Abanyakorino 2:10-11. Niyo mpamvu n'ukeneye kugira ngo asobanukirwe cyangwa se agire ibyo amenya ku Mana, nta handi yabivana atabihawe na Mwuka Wera. Reka dufate urugero. Igihe Yesu yabazaga abigishwa ati ariko ubundi abantu bagira ngo ndinde, abigishwa batangira kuvuga amakuru, bajya bumva abantu bamwe bati bavuga kuri Eliya, abandi bavuga kuri umuhanuzi, abandi bavuga iki. Ariko ngo Petero arangije arahaguruka aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho.
Yesu arangije ati rero ntabwo inyama n'amaraso ari byo biguhishura ibyo, ahubwo ni mwuka w'Imana. Ni ukuvuga ngo mwuka w'Imana yakoreye muri Petero, noneho asobanura, abasha kuvuga Yesu wari we. Ikindi tubona, imirimo y'Imana nayo igaragarira mu ya mwuka wera, aboneka mu mirimo y'irema n'iy'umuzuko. Elihu yaravuze ati, igihe yaganirizaga Yobu, yaravuze ati, mwuka w'Imana niwe wandemye, kandi umwuka wa nyir'ububasha niwe umbeshaho. Naho umunyezaburi yaravuze ati, wohereza mwuka wawe bikaremwa, muri Zaburi y'104:30. Pawulo we yaranditse ati, uwazuye Kristo mu bapfuye, ubwo yavugaga nde? Mwuka wera. Uwazuye Kristo mu bapfuye azazura n'imibiri yanyu ipfa ku bwa mwuka wayo utuye muri mwe. Abaroma 8:11. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite mwuka w'Imana akaba akorera mu bugingo bwe niwe muntu uzazuka. Uwo rero ni ukuvuga ngo yamaze kwemera Yesu Kristo, amutuza mu bugingo bwe binyuze mu buryo bwa mwuka wera. Kristo yicara muri twe, agira icyicaro mu mitima yacu binyuze mu buryo bwa mwuka wera. Bityo rero mwuka wazuye Kristo mu bapfuye azazura n'imibiri yanyu ipfa, cyangwa se n'imibiri yacu ipfa, tuvuge gutyo, ku bwa mwuka wayo utuye muri twe. Aho ngaho niho umuntu abasha kugira ibyiringiro akavuga ati, ntabwo nzapfa, nzabaho, ntabwo nzahera ikuzimu, nzazuka. Si imbaraga ibonetse yose yabasha gukora igitangaza binyuze muri Mariya wari isogi akabyara Yesu, ahubwo ni Imana ubwayo yo ibera hose icyarimwe. Ku munsi wa Pentekote, binyuze muri mwuka Imana muntu ari Yesu Kristo, yageze ku bantu b'ahantu hose bifuzaga kumwakira. Mwuka Muziranenge ahamwa n'Imana Data n'Umwana mu buryo bw'umubatizo. Ibi ngibi tubibona mu gihe cy'umubatizo, aho ni Yesu ubwawe navuze ati, mubabatiza mu izina rya Data wa twese na Mwana, cyangwa se n'Umwana na Mwuka wera. Mu magambo y'intumwa ahesha umugisha bizera, nk'uko tubibona mu rwa 2 rw'Abanyakorinto 13:14. Mbese aratubwira ngo iki? Aravuga ngo, ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'Umwuka wera bibane namwe mwese. Aya ni amagambo intumwa zakundaga gukoresha zisezera ku bantu igihe zabaga zibandikiye, avuga ati, mubeho muyobowe, mushorewe, mushyigikiwe, mwigishwa na Mwuka wera. Muntu w'Imana turi kumwe muri uyu mwanya, dukwiye kumenya ko Mwuka wera akwiye kugira uruhare mu bugingo bwacu, mu mibereho yacu ya buri munsi. Ariko igihe nyir'isi umbwira iby'urukundo rw'Imana, nkarushaho gusobanukirwa n'umunezero wo mu ijuru. Mwuka Muziranenge n'ubutatu buziranenge. Mbese ibyo ngibyo tubasha noneho kubihuza gute? Mu bihe byose Imana Mwuka Muziranenge yabaga hamwe n'ubutatu buziranenge nk'uwa gatatu muri bwo. Data, Umwana na Mwuka bibeshejeho ubwabo kandi mu buryo bungana. Nubwo buri mwe angana n'undi, isano mu mikorere igaragara hagati muri ubwo butatu bwera. Ibi ngibi twayibonye mu cyigisho cya 2 cy'iki gitabo, ubwo twigaga ubumana cyangwa se imikorere ya Data wa twese, Umwana na Mwuka wera. Ukuri kwerekeye Imana Mwuka Muziranenge gushobora gusobanuka neza binyuze muri Yesu Kristo. Iyo Mwuka yigaragarije abizera, yigaragaza nka Mwuka wa Kristo, ntabwo akora kubwe. Igikorwa cye mu mateka gishingiye ku murimo wa Kristo w'agakiza. Mwuka Muziranenge yagize uruhare mu kuvuka kwa Kristo. Bivuga ngo mu mivukire ya Kristo avukira hano ku isi, Mwuka Muziranenge yabigizemo uruhare. Ibyo tubibona mu butumwa bwiza bwanditswe na Reka igice cya 1:35, aho hagaragazwa uburyo ngo Mwuka wera azakubumbatira. Ibi ni ukuvuga ngo ni Mwuka wera wagize uruhare, watumye igikorwa cyo kuvuka kwa Kristo ari umuntu ugishoboka. Ibyo ngibyo ni Mwuka wera wabigizemo uruhare. Yahamije umurimo we ku mugaragaro igihe cy'umubatizo we. Ibi tubona uburyo Mwuka wera yamanukiye Kristo mu ishusho y'inuma muri Matayo igice cya 3:16-17. Noneho ijwi ryumvikanira mu ijuru ngo nguyu Umwana wanjye nkunda nkamwishimira. Noneho Data wa twese atangarije mu ijuru, Mwuka wera amanutse mu ishusho y'inuma, na Kristo ubwe ari mu mazi. Ni ukuvuga ngo hano tuhabona kuzura k'Umwana, Imana Data, Mwuka wera ndetse n'Umwana. Igikorwa cye mu mateka gishingiye ku murimo wa Kristo rero w'agakiza.
Nanone ikindi, ahesha abantu amahirwe yo kubonera inyungu mu gitambo cya Kristo gihongerera ibyaha byabo hamwe n'umuzuko we. Tumaze ibisi twiga ibijyanye n'igitambo cya Kristo, uburyo yabaye igitambo kizima, aba n'umutambyi mukuru uhebuje abandi bose. Igitambo n'umutambyi. Hano rero ngo Mwuka Wera niwe udufasha gusobanukirwa n'icyo gitambo, akaba n'umutambyi. Ibyo byombi tugasobanukirwa uburyo Kristo ari we gitambo kizima kitagira inenge, ari we ntama y'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi, akaba nanone umutambyi mukuru uduhagararira imbere y'Imana. Mwuka Muziranenge niwe ubibashisha abantu kubisobanukirwa. Nanone mu butatu buziranenge, Mwuka Muziranenge asa n'ufite inshingano zo gushyira mu bikorwa. Igihe Imana Data yahaga abatuye isi umwana wayo, yasamwe ku bwa Mwuka Muziranenge. Tubibona muri Matayo igice cya 1:18 kugeza 20. Mwuka Muziranenge yaje kuzuza umugambi w'Imana no kushimangira. Mwuka Muziranenge yagize uruhare rukomeye mu irema. Tubibona mu Itangiriro igice cya 1:2 ngo Mwuka w'Uwiteka ahoraga agenda, nuvuga ngo yari ahari. Noneho ikindi, inkomoko y'ubuzima no kongera kubaho kw'ibintu byose niwe biturukaho. Kubura kwe bisobanura urupfu. Nuvuga ngo aho Mwuka w'Imana atari ni urupfu. Niyo mpamvu Imana igaragaza ko Mwuka, abantu bagomba kuba bayoborwa na Mwuka w'Imana. Ndetse nibyo Yesu yabwira Nikodemo avuga ati, utabyawe n'amazi na Mwuka uwo nta bugingo afite. Mwuka Wera aho atari nta bugingo buhari. Nkuko Bibiliya ibivuga, iyaba Imana yisubizaga Mwuka wayo no guhumeka kwayo, ibyaremwe byose byapfira icyarimwe, n'umuntu agasubira mu mukungugu. Ibi tubona muri Yobu igice cya 34. Usomye icyo gice, ayo masomo ubasha kuyabona muhere ku murongo wa 14 no wa 15 ndetse n'icya 33 umurongo wa 4. Vuga ngo Imana iramutse isubiranye Mwuka wayo akava mu isi. Niyo mpamvu tubona hariya mu Itangiriro Imana ivuga ngo Mwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu, kuko ari abantu b'umubiri batemera kwigishwa, batemera kwihana, batemera kuva ku kejo. Ibyakurikiyeho kubanze Mwuka w'Imana barapfuye. Umwuzura warahitanye kubera ko banze kuyoborwa na Mwuka w'Imana. Uretse Nowa n'umuryango we bemeye ko Mwuka w'Imana ayobora intekerezo zabo, bakumvira ubushake bw'Imana. Aho Mwuka w'Imana atari rero bisobanura urupfu. Ni wowe werekana imigambi yose ya Yesu umukiza wanjye. Dushobora kuvumbura imwe mu mirimo y'irema ya Mwuka igihe twitegereje umurimo we wo kongera kurema bundi bushya umuntu wese wiyeguriye Imana. Vango nk'uko Mwuka Wera yagize uruhare mu kurema k'umuntu, ni nako afasha umuntu kugira ngo agire imibereho mishya, cyangwa se aheshe Imana icyubahiro, bitewe n'uko umuntu wari umujura, umuntu wari umusambanyi, umuntu wari umubeshyi, umuntu wari umunyamahane ahinduka umunyamahoro, wari umujura agasubiza abantu ibyo yibye, akihana akatura, wari umugome warwanaga akaba umunyamahoro. Tubona ibyo ko byabaye no mu bigishwa ba Yesu bitwaga bene Nkuba, barimo na Yohana, bahindutse haba urukundo. Usigara avuga ati, bana banjye mukunda n'udakunda ntazi Imana. Kandi imbere yari wa muntu ufata inkoni agakubita, yabona abantu baserereje Yesu batamwumva, tereka ntege ku muriro uve mu ijuru batwikuba kongoro bamari. Ariko asoza avuga ati, mukundane, udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Niyo ngo Mwuka Wera we yagezemo aramuhindura akaba icyaremwe gishya. Nuko rero Mwuka Wera yigaragaje mu kwigira umuntu kwa Yesu, mwirema no kurema umuntu bundi bushya kugira ngo asohoze umugambi w'Imana. Amen. Mwuka wasezeranywe rero, Mwuka wasezeranywe, uyu Mwuka yasezeranywe ate? Yasezeranywe ryari? Twari twaragenewe guturwamo na Mwuka Muziranenge. Niho hari umugambi w'Imana nk'uko tubona mu Rwanda rw'Abanyakorinto 3:16. Vango umugambi w'Imana nuko Mwuka w'Imana atura mu bantu. Ariko icyaha cya Adamu na Eva nicyabatandukanyije gusa n'ingobyi ya Edeni, ahubwo cyanabatandukanyije na Mwuka Muziranenge w'Imana. Uko gutandukana kwarakomeje mbere y'umwuzure. Ubwinshi bw'ibyaha bwatumye Imana ivuga iti, Mwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu iteka ryose, nk'uko nakomeje kubivuga mu Itangiriro 6:3. Mu isezerano rya kera Mwuka Muziranenge yateguraga abantu bamwe na bamwe akababashisha kuzuza inshingano runaka. Ibi tubona mu Kubara 24:2, ndetse hari henshi hagiye havugwa kimwe n'abubatse ubuturo bwera, burya ngo ni Mwuka w'Imana babashije kubwubaka bakumvira n'ubushake bw'ijuru bagahuza n'igishushanyo mbonera cy'ijuru.
hari ubwo yinjiraga mu muntu kuva 31 umurongo wa 3 ndetse na Yesaya 63 umurongo wa 11. Nta gushidikanya abakristo nyakuri buri gihe bagiye basobanukirwa ko kuba Mwuka Muziranenge abarimo, ariko ubuhanuzi bwari bwaravuze ko Mwuka azasukwa ku bantu bose nk'uko twabivuze muri amasomo tugitangira. Mu gihe gusukwa kwa Mwuka kwagombaga gutangiza ibihe bishya ku itorero. Mu gihe isi yari mu maboko y'umuriganya ariwe Satani, gusukwa kwa Mwuka Muziranenge kwagombaga gutegerezwa. Mbere yuko Mwuka Muziranenge agera ku bantu bose, Yesu yagombaga gusohoza umurimo we ku isi, maze agatamba igitambo cyo guhongerera ibyaha. Mu guha agaciro umurimo wa Kristo, ari nawo murimo wa Mwuka Muziranenge, Yohana Umubatiza yaravugaga ati, ubwo mbabatirishije amazi, hari uzaza we hanyuma yanjye uzabatirisha mwuka n'umuriro. Muri Matayo 3:11. Nuvuga ngo Yohana yagaragazaga ko Kristo naza we azabatirisha noneho Mwuka Wera. Nyamara ntaho tubona mu byanditswe byera hatwereka uburyo Kristo yagiye abatirisha abantu umwuka. None si ibyo byasohoye ryari? Byasohoye igihe Yesu yavugaga ati, nzasaba Data nawe azabohereza undi mufasha kugira ngo abane namwe ibihe byose, niwe Mwuka w'ukuri. Ibi tubona muri Yohana 14 umurongo wa 16 na 17. Bimwe Yohana yavugaga, Yesu yagaragaje ko gusohora kwabyo kuzaba nyuma y'uko igitambo gihongerera ibyaha kimaze gutambwa. Nuvuga ngo ibi rero nibyo byabaye ku munsi wa Pentekote. Nyuma y'umuzuko nibwo Yesu yabwiye abigishwa be ibya Mwuka Muziranenge, nk'uko tubona muri Yohana 20 umurongo wa 22 agira ati, dore ngiye kubohereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga ivuye mu ijuru. Urumva ko bimwe Yohana yari yaravuze mbere byasohoye Kristo amaze gusubira mu ijuru. Iyo mbaraga yagombaga kubohererezwa ari uko Mwuka Muziranenge yabajeho akabahindura bizera n'abahamya ba Kristo kugeza ku mperuka y'isi. Yohana we yaranditse ati, ariko ubwo Mwuka Muziranenge yari ataraza kuko yari atarahabwa ubwiza bwe. Nuvuga ngo ntabwo Mwuka Muziranenge yari kugaragazwa Kristo ataramara guhabwa ubwiza bwe. Ibi tubona muri Yohana 7:39. Kwemerwa kw'igitambo cya Kristo kwagombaga kubanziriza gusukwa kwa Mwuka Wera cyangwa se Mwuka Muziranenge. Ibihe bishya byatangiye ubwo umwami muneshi yicaraga ku ntebe mu ijuru. Ubwo nibwo yohereje Mwuka Muziranenge mu buryo yaje kuri buri muntu wese. Ndetse Petero avuga ko amaze kwicazwa iburyo bw'Imana yasukiye Mwuka Muziranenge abigishwa bari bategereje iryo sukwa, bahuje umutima kandi basenga bihanganye. Ibi tubona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 1 umurongo wa 5 ndetse gukomeza nk'uko twabonye byabaye ku munsi wa Pentekote. Uyu munsi rero wari umunsi wa 50 nyuma yo kubambwa kwa Kristo. Ibihe bishya byatangiranye n'imbaraga zose ziranga Mwuka, nuko umuriro ubatungura uvuye mu ijuru nk'uko twabisomye byakozwe n'intumwa. Abantu bose arikanga bibaza ibibaye ibyo ari byo, ariko uku kwari ugusohora k'ubuhanuzi. Ikindi tugomba kumenya nuko umurimo wa Yesu n'uwa Mwuka Muziranenge byaruzuzanyaga, ntabwo kimwe cyarwanyije ikindi. Mwuka Muziranenge ntiyashoboraga gutangwa mbere yuko Yesu arangiza umurimo we, kandi Yesu nawe ubwe yabyawe ku bwa Mwuka Muziranenge nk'uko twayibonye. Kubatizwa kwa Yesu Kristo, Mwuka Muziranenge yabigizemo uruhare. Ayoborwa na Mwuka mu butayu igihe yaragiye gusenga, ndetse na nyuma yaho akomeza kubana na Mwuka Wera, akoreshwa ibitangaza na Mwuka Wera. Ibi tubibona muri Matayo 12 umurongo wa 24 kugeza 32. Nuko yitanga ku musaraba ku bwa Mwuka Wera. Abaheburayo igice cya 9:14. Azurwa na Mwuka Muziranenge nk'uko twayibonye mu Baroma 8:11. Yesu yabaye uwa mbere mu kuzuzwa Mwuka Muziranenge, kandi ikinejeje nuko umwami wacu ashaka gusukira Mwuka Wera abantu bose bafite ubushake bwo kumusanga. Nuvuga ngo umuntu wese wemera Kristo, wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza we, Yesu yiteguye kumuha Mwuka Muziranenge nk'uko yasezeranye, kandi Mwuka Wera yiteguye kuyobora intekerezo ze, imigambi ye. Ubutaha tuzakomeza tureba umurimo wa Mwuka Muziranenge, imikorere ye, inkomoko, umurimo wo ku isi, ndetse turebe n'uburyo agenda akorera mu bizera. Uwiteka akomeze kudufasha kugira ngo uyu Mwuka w'ukuri atubere umwigisha uhoraho, atubere umuyobozi. Kristo niyerekanwa, arije nawe muvandimwe tuzabashe kuvuga tuti nguriho twategereje, atuzana agakiza. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu.